umujyi wa Kigali utuwe n'abaturage b'ingeri zitandukanye. Ni kimwe n'uko abakorera imirimo nabo bamwe bari mu byiciro bavuga bitandukanye. Hari abavuga ko babaho mu buryo bw'imibereho myiza ndetse n'abandi bavuga ko babayeho nabi cyane, ariko kandi bakavuga ko byanze bikunze aba bombi bagomba kubamo. Muri aba baturage batandukanye bamwe usanga n'ibyifuzo byabo bitandukanye, kandi bahwema gusaba abayobozi kwita ku nshingano zabo bakazuzuza neza badahotera abaturage. Hari byinshi bakunda gusaba abayobozi. Abantu batuye ahantu imyaka myinshi cyane ni mu rugo, ariko kumva ejo cya ejo bundi baraje baravuze bati mugomba kuhava. Muri uko kuhava ntabwo baba barababwiye ngo bizagenda gutya babafatira imyanzuro, ntabwo rero biba ari bisawa cyane. Iyo uzi ko umuntu ari umuntu icyemezo kireba ukamufatira umwanzuro atabizi ngo mwemeje ko agomba kuva akajya cyangwa se ugomba cyamwamugeneye ibi, oya nabyo ntago ari byo, nabyo bagomba kubikosoraho gatoya. Mbona ari isoko, kuko isoko ni ikintu mu mujyi wa Kigali. Ikindi cya kabiri akayobora abaturage be neza, yakwegera urubyiruko kuko arizo mbaraga z'igihugu, akabasha kuganira nabo hatarenze kubaho inzego z'ibanze mu babafatanyije, ahubwo akaza kuri tere akabasha kumva ibibazo by'abaturage ndetse n'urubyiruko muri rusange, bakamenya abaturage ayoboye ubushobozi bafite na kategori barimo, bakumva yuko umujyi utagomba kuvamo n'abishoboye gusa, kuko nta mujyi utagira kategori zose, abatishoboye, abakene, abaringaniye, abakire, mu nzego zose zigomba kuba mu mujyi. Nyamara ariko nubwo basaba ibi byose mu buryo butandukanye, n'abakora imirimo imwe itandukanye usanga bataka, bavuga ko usanga inzego zibishinzwe bamwe bakora akazi ariko ntibishyurwe n'aba bakabigiramo uruhare. Umujyi wa Kigali ubu wakoze amavugurura ku bayobozi batandukanye, cyane cyane abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge n'abandi bakozi mu karere. Ntibyari bisanzwe ko umuntu ava mu murenge umwe wo mu karere runaka ngo ajye mu kandi karere, ariko ubu noneho siko bimeze, kuko benshi bavuye muri Nyarugenge berekeza muri Gasabo na Kicukiro, abandi bakava Kicukiro bakerekeza Gasabo na Nyarugenge, kimwe na Gasabo bakerekeza Kicukiro, abandi muri Nyarugenge. Twaganiriye n'umuyobozi w'ishami rishinzwe imiyoborere myiza mu karere ka Gasabo, Bwana Shema Jonas, maze agaruka ku bijyanye n'aya mavugurura ko ikiba kigamijwe ari serivisi nziza. Ni igikorwa rero kiri mu murongo w'imivugururire mu mujyi wa Kigali, ariko iki cyo by'umwihariko akaba ari imivugururire ijyanye n'imitangire ya serivisi. Nk'uko rero mwagiye mubikurikira muri iki cyumweru turimo, ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwashyize bamwe mu bakozi b'umujyi n'uturere tugize umujyi wa Kigali mu nshingano nshya. Ubundi icyo gikorwa igiherekeza icyo cyemezo aba ari herekanya ububasha, iyo umwe yavuye hamwe ajya ahandi agaherekanya ububasha na mugenzi we. Umuyobozi wari ushinzwe ishami ry'imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Nyarugenge, Bwana Munyaneza Aimable, yagiye ku munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo, asimburiye Muremye Francois wari umunyamabanga nshingwabikorwa muri uyu murenge wa Gatsata, wakomereje muri aka karere no muri ka Gasabo ajyanwa mu murenge wa Rutunga. Mu muhango w'ihererekanya bubasha, umunyamabanga nshingwabikorwa mushya w'umurenge wa Gatsata, Bwana Munyaneza Aimable, akaba yongeye kugaruka ku bijyanye no gukorera hamwe, kuko ari kimwe mu bituma iterambere ry'umuturage rirushaho kugenda neza. Ingamba rero nta zindi ni ugukomereza aho mugenzi wanjye yaragejeje, cyane cyane twita cyane ku bijyanye n'imihigo, imihigo y'umurenge, imihigo y'akarere ikorerwa mu murenge wa Gatsata, ariko hanini cyane kwita ku iterambere ry'imibereho myiza y'umuturage, kuko umuturage niwe ugomba kuba ku isonga. Tumubajije ku zindi ngamba z'umwihariko yaba afite muri iki gihe u Rwanda ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye ku isi bihanganye n'icyorezo cya COVID-19, yavuze ko nta mwihariko nyawo ariko agomba gufatanya n'abaturage bakubahiriza amabwiriza. Se gukomeza nyine ingamba zagiye zifatwa n'inzego z'ubuzima, inzego z'ubuyobozi bukuru bw'igihugu, tuzakomeza gufatanya n'abaturage b'umurenge wa Gatsata, ko amakuru namenye n'uko n'abaturage mu by'ukuri basobanutse kandi bakorana neza n'ubuyobozi, bakurikiza gahunda zose za leta, tuzakomeza rero kugira ngo uwo murongo batazawutezukaho, tukaba kandi twizeye ko tuzabigeraho. Bwana Shema Jonas ushinzwe ishami ry'imiyoborere myiza muri aka karere,
yongiye kubasaba ibintu bibiri by'ingenzi. Inama ya mbere twabagiriye nuko bagomba mu bikorwa byabo byose bagomba gushyira umuturage ku isonga kandi bagaharanira iterambere ry'umuturage n'imibereho myiza. Inama ya kabiri twabagiriye nuko bagomba gufatanya mu mirimo yabo ya buri munsi n'abaturage. Abandi bagiye bahindurirwa imirimo cyangwa se imyanya bakoragamo, uwo Mwiza Chantal wayoboraga umurenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge yajyanywe kuyobora umurenge wa Kagarama mu karere ka Kicukiro. Nsabimana Desire wayoboraga umurenge wa Nyakabanda muri Nyarugenge ajyanwa kuyobora umurenge wa Rusororo muri Gasabo. Rutubuka Emmanuel wayoboraga umurenge wa Kanyinya mu karere ka Nyarugenge yajyanywe kuyobora umurenge wa Ganga muri Kicukiro. Naho Gatsinzi wari umuyobozi ushinzwe uburezi mu karere ka Nyarugenge yajyanywe kuba n'ubundi umuyobozi ushinzwe uburezi mu karere ka Gasabo, mu gihe wari umuyobozi ushinzwe irangamimerere na notariya mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge yajyanywe n'ubundi kuba umuyobozi ushinzwe irangamimerere na notariya mu murenge wa Kacyiru, uyu ukaba uherereye mu karere ka Gasabo. Karamuzi yayoboraga umurenge wa Kimihurura yajyanywe kuyobora umurenge wa Remera muri Gasabo. Nduwayeza Alfredo yayoboraga umurenge wa Rusororo ajya kuyobora umurenge wa Kinyinya. Wayoboraga umurenge wa Rutunga muri Gasabo ajya kuyobora umurenge wa Kanyinya muri Nyarugenge. Wayoboraga umurenge wa Gikomero mu karere ka Gasabo wajya kuyobora umurenge wa Masaka muri Kicukiro. Wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagarama muri Kicukiro, we akaba yajyanywe n'ubundi kuyobora umurenge wa Rwezamenyo wo mu karere ka Nyarugenge. Mu gihe wari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kicukiro muri aka karere ka Kicukiro, we yajyanywe kuyobora umurenge wa Kimihurura. Muturere dutandukanye two mu mujyi wa Kigali, ndi Celestin Nagirisha amaboko BTN TV.